Okay. Ugiye kujya ku mugore w'imfubyi wa Yese nagiye ku mugore wawe wanjegera. Afigende wa ubundi iyo ubundi byageze uko ugiye ugera ungira ku mugore wagiye kujya kubaha. Iyo uza kuba umugabo wewe ntabwo umugabo wose amabyi w'umugabo ngewe wamuhera imbere wawe nawe. Ko muri kugenda mutongana? Wese uri kutubaza iki? Uri kuva he? Uri kuva he? Wari kumwe n'abagabo. Okay. Wango bimeze gute se mwana? Sha, bimeze neza ariko ntabwo ari neza cyane, ubwo se bimeze bite? Bimeze neza. Ariko ko mbona nta kitsina ry'abakene. Sha bireke mani, twarariye kawunga gafashe nk'amazi nawe we uko se kwimarira nawe nkaba ndutse umeze nawe bimeze bite? Twarariye ibihaza bikomeye wango. Sha nangwa nawe mani, mwarariye ibihaza, twebwe ako kawunga ni n'inkunga duhabwa na Amerika kandi ni ibihaza mubyeza munsi y'urugo. Amerika se ko yahagaritse inkunga, noneho biragenda gute wa mwana we? Bivuze ngo sinzongera kurya ko kandi ni nakwimarira nagafa twakunguse mani. None se mani, wajya ni ukujya kwiba? Kwiba iki? Tujye kwiba ahubwo mani, mbwira dukore umuti tujye kwiba. Asa n'abacu bapfuye. Ngiye nkajya kwiba. Tutaye kwiba wakintu, urabona uzakumya ubw'ibiyote bya mukecuru wawe bizagutunga paka ushaka. Mu rugo nahasize musi rugo nahasize ibihaza, hari umufuka w'ibihaza, ubwo ngiye njye kwiba. Nangwa nawe sha akatuka nigendere nta byago numva mundi wawe nta. Ntabwo najya kwiba. Ni ibibazo twarariye n'ibyo twaraye twibye. Sha, ahubwo hari ahantu haragora nabonye. Ko nakerewe mu kimina, ko ntabwo bazi ko ndi umuyobozi se banshaka. Ariko ntabwo banyaca. Rwose urufunguzo rw'inzu nahasiga. Mbonye boro noneho ngo ni niba ye baba we, noneho ndatomboye. Aha ndabibonye, umva ririya ryo ndaricomoye neza neza burundu, ubwo rero kararekaritse babivuze ukuri ko ngo voka y'imbwa imanuka ihiye mana irebera imbwa nihumbya. Sha umva ndaritwara ririya. Shaka amaze gusaza ariko ntacyo. Uri mu biki use nkawe ugiye? Ahubwo wowe, njyewe bampaye akazi ko koza igare, nkawe uri mubi. Koza igare se baryoza muri démarrage? Gukora ibintu biri ahubwo have nigendere. Oya man, iri gare ko barindi ari njye baririndishije, weho woza igare muri démarrage? Watararimaye ngo duhuriye hariya. Ari guhaye Va mu nzira mwana. Ni njyewe baririndishije. Umva mwana, va mu nzira. Kandi ndagukoma nubwo turi inshuti. Oya mwana, ugende nese ariko kanahuriye hariya hantu sinzi uvuye hehe. Oya man, njyewe iri gare bari barindindishije, njyewe kwiba ubu ngubu nagiye kwiba duhura n'umukino. Ubundi twari tugiye kwiba, dufatireho twigendere. Wajya ureka kwihagararaho se ubundi kaduterure mani. Ubundi iki kintu bagitwara gute? Bajya ukuntu Oya man, shava mu ibyo ngibyo dutwara igare man. Bagitwara gute? Uratwara menshi. Cyawe utwara iki kintu cyonyine. Ariko iyi mbwa zigiye gupfa zirashyukwa koko, ziriya mbwa ngiye kuzikoma leta zibona icyatumye banyikatsa, ariko bakuramo imyinjima n'amatsiko narumvise ngo birahira kandi kenshi banza ari kuko nigiye kujya wese usanga agatoki k'umuntu bakuma, ariko shyanga zo ziragura zirabona uwo wasanga. Ubundi iki cyakigurisha gute? Ariko man, uzagabana. Kacika sha, kacika, kacika. Uri kuva he? Mumbabarire. Uri kuva he? Wari kumwe n'abagabo. Mwari muri kumwe n'uyu. Mwari muri kumwe n'uyu. Ngenzi nembe si ngiye kuzikoma uteze banyibye igare banyaga. Warifashe, warifashe, warifashe. Oya, n'imijima twayibakuyemo tukayiteka burundu. Turabikorera iki binanirwa gukura amaboko mu mufuka bikajya byirirwa byiba amagare y'abantu? Na zahabu kuko basanze iwanjye baribira zahabu. None bagusanze wowe mu rugo. Reba rino foto twanayigurisha ariko. Mwihereye kubera iki mupfukamye ubundi mutiriwe munagwana? Oya, mubanza mutubwire. Eh? Nyine twari Oya, oya, ubundi tonde mbabazi mwari mwiza. Twari Ni ukubera iki tubafashe? Nuko tutari kwiruka. Ubundi se muzi uwo ndiwe? Muzi uwo ndiwe? Ariko muri aka kagari kacu ibyo bintu murabizi, irondo twarikajije nta soni. Umuntu azajya aparika igare hariya ku muhanda muhite muza murifate. Njyewe nta nuko nta mahane. Umva, twebwe ntago kwihana, ariko ntabwo byemewe. Njyewe nta Mwibuke, mahane mfite. kwihana ntabwo byemewe, turabashyira inzego zibishinzwe. Njyewe mumbabarire, nta mahane mfite, papa ntabimenya aranyishe. Ubu tutabajyana. Namwe mudashaka gutanga ruswa, Oya, ntabwo ari ruswa. Namwe mwahita mupfukama hano hasi. Ntabwo ari ruswa. Twanabakuramo imijima. Mureke mbabwire. Tukabigurisha. Mureke mbabwire.